Mvura igicuri, mvura ibirozi, mvura ibisazi, mvura indwara z'abagore zinyuranye, mvura indwara z'abagabo zinyuranye. Njyewe ntabwo nica, icyo nkora ndavura, noneho nkakwereka n'umuntu wakwibye ku buryo amwariraho ku buryo. Ni ukuvuga ngo igihano ntanga ngitanga nkoresheje aya mazi ureba, kubera ko iyo umuntu ari kure, bikaba ngombwa ko yahemutse kandi uwaje kunyivuzaho akeneye ko muha igihano, biba ngombwa ko mutuma ifoto ye. Iyo ifoto ye imaze kungeraho, ndayikurura, namara kuyikurura bikaba ngombwa ko mushika. Iyo mushitse, mushikira muri aya mazi muri kureba. Aya mazi rero ngira ngo mwabonyemo isura. Iyi sura iyo imaze kugaragara nibwo muha igihano. Igihano iyo maze kukimuha, ntabwo uko mwabibonye ntabwo aba apfuye, ahubwo biba ngombwa ko ngiye mukoresha nk'igikoresho cya nyakamanza, akampa amakuru y'ibyo yakoraga n'uko yabikoraga n'ibyo yarakoze. Turakomeza kubashimira cyane mwe mukomeza gukora subscribe, share and comment. Murabizi ko tubagerera kure mu ntara, hanze y'igihugu. Noneho ubu ngubu tugiye ahantu kure cyane, urugendo rwatuvunnye. Tugiye kureba wa muganga ukoraho rikaka utuye Igisenyi. Tukaba rero turi kugenda tugana aho baturangiye atuye, ariko bari bazi ko n'ubundi tuzajya kubareba, ariko reka turebe ibyo baba barimo nyuma bataritegura abashyitsi. Ya, turakomeje baturangiye, ariko nimba twayobye, nimba tutayobye, reka turebe ahantu cyangwa turebe umuntu twarangisha. Ndabona mbonye umudada, reka mubaze tante. Noneho reka buriya twamurangisha akaturangira neza ahantu aho ariho, tukagera tukareba bataritegura abashyitsi, mbese biba bimeze bite. Wiriwe neza? Yego. Njye ni umunyamakuru, twabarangisha? Nta kibazo. Hano muri aka gace batubwiye ko harimo umuganga. Uvuze? Umuganga uvura muri aka gace. Umuganga? Reka njye sinahabarangira. Nese wadufashije niwe wadutungira urutoki tukajya? Uriya muganga njye nta nubwo nagira mwa kiriya gipangu cye, reka. Byagiye bigenze se? Uriya muganga ukoraho rikaka, reka sinagira mu gipangu cye. None se waturangira? Bari bahaturangiye, ariko wadutungira nk'agatoki ahantu? Nahabereka, ariko njye sinagerayo. Ariko wabudufashije hatwereke, noneho tuhabone, tugende turebe ibiberamo imbere. Dore ni hariya nka iriya nzu nziza aho ngaho mukeyo. Sha, urakoze cyane. Noneho tukaba turakomeje, tugiye kureba aho uwo muganga akorera, turebe mbese bataritegura abashyitsi biba bimeze bite. Noneho kameramani we, ntukureho kamera, reka turebe ukuntu bimeze, turebe mbese bimeze gute. Ntucike intege, siko bimeze se? Reka twinjire igipangu, naho ndabona tukigeze aho baturangiye. Si haba hafunguye, haba hafunze? Reka turebe. Menya kameramani, n'imvura muri aka gace ndabona yaguye, biragoye hano hantu kuhagera. Reka twinjire hano hantu turebe ukuntu bimeze. Twari tubasuye. Ntabwo byemewe, twamanza tukabaza nyir'urugo. Nta kibazo ko twe twavuganye nawe, tumubwira ko tuzaza, nubwo amasaha tubona tutabonye uko tumumenyesha, kuko hano hantu ni kure, amatelefone asa nk'ayo tuzimanye, ariko mwanza mukamubaza cyangwa tukinjirana tukamureba. Reka manze mubaze. Nta kibazo. Dore babanje kubanza kujya kubaza nyir'urugo, reka turebe igikurikiraho. Ngo ni karibu, ni karibu. Murakoze cyane. Noneho twakwinjira. Muzehe, mwakoze kuduha karibu, nubwo twatinzeho, nubwo tuje tutabamenyesheje bitewe n'ikibazo twahurira nacyo mu nzira. Twebwe turi abavuzi ba gihanga, na leta iratuzi n'ikimenyetso. Reka nkwereke ibyangombwa. Murakoze cyane. Reka turebe ibyo byangombwa byiwe, turebe ko byemewe muri leta. Reka akomeze atwereke, ndabona ari certificat. Ngibi. Icyemezo cy'umuvuzi gakondo wo mu Rwanda. Aha ndi kubona kimeze neza, biremewe. Murakoze cyane. Noneho muze. Noneho naje nkubitana n'umurongo munini hariya hanze. Ndashaka uwa mbere naze. Reka turebe imikorere ye, turebe uko bimeze. Umunsi wampaye nguyu wageze n'itariki n'isaha yageze, nanjye kureba bya bintu narategereje none ko byanze nabibona ute? Ibintu byawe witonde mu kanya gato, uretse nkwereke. Ibi ngibi. Reka turebe icyo bibyara, reka turebe icyo birwara. Bigiye kuza mu mwanya muto, bigiye kuza. Uretse tonde ibintu byawe, umuntu wajya nyakure yigira telefone amafaranga gura vuba, ndabizana hano. Itoto ibintu byawe bigiye kuza, uretse ibintu byawe bigiye kuza. Ibintu byawe bigiye kuza byose, umuntu wabijyanye byose arabizagira byose. Muze ko banza waba uri kumbeshya koko, kureba isaha imaze kurenga aho iminota ingahe? Tegereza mu minota itatu. Ibintu byawe birabegeze hano. Urumva? Tegereza hano. Umuntu wajyanye hano. Noneho ngo hari umuntu wamwibye, reka turebe ko imiti koko ikora, turebe. Mfe kwizera niba biraboneka simbizi. Tegereza iminota itatu, ibintu byawe birabegeze hano. Tegereza hano dukubire ibintu byawe. Reka turebe ko bya bintu by'uburyo bikora. Reka turebe bya bintu, ndi kumva wari usakuza. Ndi kumva wari gusakuza, reka turebe ukuntu byagenze. Maze mukurikirane wa muntu wibye bya bintu biragarutse. Babarira arishonje. Muganga babarira arishonje. Muze ndabona ari byo. Ndi kubona ari byo kabisa. Ndabona ari byo ariko ari kubura amafaranga. Tureko yana amafaranga. Zana amafaranga abandi yajyanye. Gira vuba. Zana amafaranga abandi wajyanye. Ndayo amafaranga wajyanye. Ndabona 10,000 yari yabajyanye nabyo arabigaruye na ampuri, reka turebe ikurikiraho. Akira n'ibihumbi byawe 10 yajyanye. Amafaranga wifashe. Murakoze muze. Amafaranga abandi wabyibika. None kubaza wabyibika. Ndishonje. Urabishonje. Ufite amabyeyi? Ayo. Ayo ndishonje. Urabishonje. Uzongera? Uzongera. Yewe mata urashaka ko mumarere iki? Muganisha iki? Ubwo ibintu byanjye mbibonye, nge ndumva namubabarira, ariko se uburyo yaba yarageze iwanjye wenda agafungura nibyo nashakaga kumenya. Ukuntu yaba arahageze akabyiba, kuko buri munsi baranyiba. Iwe wakize ute? Iwe barahandangiye. Wakurangiye ninde? Ni umujura mukuru. Uzongera? Uzongera. Uzongera. Urareba? Nongera ibyo nzagukorera. Ntimunyice. Muze ubwo urakoze rero, wa muti wawe ndi kubona ari muzima, nanjye ubwo nzagaruka nje kugushimira pe. Imwe n'agaciro uracyayibuka? Ndacyayibuka. Nta muntu ujya unyambura. Ntabwo nakwambura kandi nzibonera. Uranyumva? Nta kintu ujya unyambura. Ndakora no kwinzoga yanjye usoma. Mfungura agapfukamunwa. Nyura bizo kuri. Kwambara. Murakoze mubyeyi. Kaze ngoma. Iyo kugumuntu uzajya ukurinda akakurinda abanzi. Ukakurinda abarozi. Nta muntu uzongera kukwiba. Ariko oya, nzaguha uko wampiguye. Oya, wahuma ngenda guhigura vuba, nzabizana. Nzaguha uko wampiguye. Nta kibazo, ariko wampaye gakeya ko kundinda. Kanguhe gakeya ko kukurinda. Wampaye gake ko kundinda, kuko n'abarozi baba bamereye nabi. Uyu ni umubuzi ukubuza umwanzi, akakubuza umurozi. Mwese muze uwo muti twakubaza, uwo muti upfunyikiye uyu muntu wawe wabashije gufasha, uyu muti ukoreshwa gute? Uretse ndababwira. Uyu ni umubuzo ukubuza umwanzi, ukakubuza umurozi. Murakoze rwose muzehe, murakoze cyane. Genda uzagaruke, nguhaye iminsi 5. Nzagaruka, murakoze. Ubundi naze nawe, genda mukurikire, ntuzongere. Ndabona noneho ahamagaje abandi katuro ko bikurikira muze, aba bose byagenze bite? Yego, buretse urahaye muko. Yego muga. Yego. Ndakugushimira. Umwana yarakoze. Wa muti wampaye nabonye warakoze akazi, narabyaye nguyu umwana ndamuzanye nje kugushimira. Urabona ko dusero wanjye. Ibyo twakuzaniye byo kugushimira biri mu gikari, igitoki byose n'inzoga. Mwabishyize mu gikari. Rwose nuko warakoze, waradushimiye rwose. Abandi baratubeshyaga, none rwose twarabyaye. None rero muri famille yishimye. Ikintu gisigaye, umurozi ni umuntu mubi cyane. Bo ubwo murangisha kumpigura, hasigaye reka mbashakire umuti uzabaha akabarinda umurozi, akabarinda umwanzi. Iyo muzajya mwisiga, uzajya wisiga mu mavuta, urumva, ukawisiga hano mu maso, n'umwana ukamusiga mu maso, nawe ukawisiga mu maso. Murakoze cyane. Wa mubyeyi we, twagikomeje kuzera hose ngo uyu mugore wanjye ntacyo twagushima, urakoze nawe rwose, urakoze cyane, ntacyo tuze kukwitura, n'Imana izabikwitura. Murakoze. Nawe abashyitsi baduherekeje bazabibabwire ibibazo twabonye rwose ngo uyu muganga watuvuye, twari twarazereye, twaraswanye n'umugore, turanatana, turongera turanasubirana, ariko twaje kuza hano turabyara, turahetse. Ese koko nyuma y'iyo myaka 10 nizera ko uyu muganga ari we wabakoreye umuti, mukaba mushishikariza iki abandi bafite ikibazo nk'icyo mwari mufite mutarabona urubyaro? Twe twashishikariza abantu, kuko abantu bagenda batujya amafaranga babeshya, ariko ngewe uyu muganga icyo nemeye cyo ni uko umuti yampange n'umugore wanjye nta handi twagiye, twabyaye. Ese wa mama we, ni iki wabwira abagore bagenzi bawe bafite ikibazo nk'icyo bafite aho baba bari hose, wabarangira? Ngewe nzabazana k'uyu muganga wamvuye akampa umuti we urakora pe, nzabazana mbarangiraho nanjye nivurije. Muri make uyu muganga wamushimira abantu bafite ikibazo nk'icyo bakeneye ubuvuzi, buri kimwe cyose hano muganga ngo aragikora, ngo akoraho rikaka. Bakunzi bacu, turakomeza kubereka ibikorwa by'uyu muganga wacu twasanze ahantu kure, n'ubwo urugendo rutari rworoshye. Reka dukomeze turebe, dukurikirane. Nese muze, Uwo nguwo uzabafasha iki mu gihe cyose bagiye kugenda barabonye urubyaro? Uyu reba, uno muti nguhaye uzajya uwisigaho, usige n'umugabo wawe, ni gakeya muzajya muvanga n'amavuta, amavuta ayo ari yo yose, n'umwana mujye mumusigaho. Aya nazabarinda umwaza, akabarinda umurozi, umuntu wabagire ko akajya bareba akabatinya. Ariko kandi akenda mbazimanire. Tubafashe mubashe kunywa. Ese muze, ibi ni ibiki wubaha, bibafasha iki mu gihe ubakirije kariya gacuma kawe? Iki gicuma cyanjye, iki gicuma ni icya gihanga. Iki gicuma umuntu unyoye kwe y'intango n'inkuba ntimukoraho. Mwakire babyeyi. Murakoze. Muze, mbese iyo miti yo izabafasha iki, izabagabanyiriza iki? Wakomeza ukadusobanurira ibijyanye n'iyo miti uri kugenda ubaha, kandi icyo bari bakeneye barakibonye. Urakoze. Uyu muti ni umurinzi. Uwo muti bawita umurinzi. Bawita umurinzi. Urabona nk'uko bazana urukingo bagakingira korona, bagakingira ebola, n'uru narwo ni urukingo, ku buryo umuntu uzibeshya akongera akabaruka, ku buryo bitazagira icyo bimukoraho. Niko kamaro k'uyu muti wo mbahaye, uyu wa kabiri. Reka dukomeze turebe ibijya mbere hano. Mbese mama, twakubaza, wizera ko aka kanya ubwo amaze gukoresha iyi miti, wizera ko koko ikora ku buryo yashishikariza n'inshuti zawe? Ndabyizera, iyi miti irakora kuko yakoze akazi. Nari narabuze urubyaro, none se ngo uyu mwana nabyaye, mfite umwana, nari maze imyaka 12 narabuze umwana. Bakunzi mudukurikiye kuri channel yacu, turakomeza kubashimira, mukomeze mukurikirane kino kiganiro, murebe ibyo uyu muganga akora ntibagarure. Turabashishikariza kuza, turaza kubaha information y'ahantu mwamusanga, namwe ikibazo mwaba mufite icyo ari cyo cyose, aratubwira indwara avura cyangwa n'indwara zose azivura. Murakoze cyane. Ubu ngiye kwakira abandi bashyitsi, ariko ikintu cyo nshaka kubakorera, ndashaka kubaha inomero yanjye. Ejo muzayihe n'abandi, muzabarangire mubonye ibyo mbakoreye, yuko nkora ukuri, ku buryo n'abandi bose muzajya mubaha ino nomero yanjye bakaza hano iwanjye. Bya Mungu. Babwiye nomero yanjye, none mureke nakire n'abandi. Nkaba mbasezereye, mureke nakire n'abandi. Murakoze. Murakoze. Muganga murakoze. Tuzaharangira n'abandi. Tuzaharangira n'abandi, natwe tuzakomeza kubasura. Nuko simbaherekeje. Tuzakomeza kubasura. Ndabona abashyitsi bacu bagiye, reka tubashe kuganira n'uyu mubyeyi, tumubaze byinshi bijyanye n'akazi ke. Noneho wadusobanura indwara uvura, imiti utanga, buri kimwe cyose n'abuvura. Urahita ubabwira n'aho ukorera n'amazina yanyu, aho bagusanga exactly, aho bashobora kukubona, ku buryo abatumirwa bacu cyangwa abakiriya bacu bazaza nyuma y'igihe bazabasha kukugeraho bitabagoye. Ubundi murakoze, tuvurira hano Rubavu, aho bita mu Byahi. Ukaza iyo ugeze hano ku musigiti wa Byahi, uzamuka haruguru yaho. Noneho iyo ishe ukabasa kwa muganga Bya Mungu, aho bahita bakundangira ubundikizi bose. N'umwana aranze, nubwo waza ukagera muri gare ukabaza ngo kwa muganga Bya Mungu uvurira ku musigiti, yahakurangira. Ubikora gute, bikorwa gute, mbese uvura izihe ndwara ku buryo umuntu ashobora kwisanga muri buri kino kigano, ku buryo niyisanga iyo ndwara bayifite, ku buryo aza kugushaka? Urakoze. Mvura indwara hafi ya 80%. Kuko uvura indwara zose 100% ni Imana. Mvura igicuri, mvura ibirozi, mvura ibisazi, mvura indwara z'abagore zinyuranye, mvura indwara z'abagabo zinyuranye. Mbese sinzi icyo nakubwira nuko uzabaza nk'abantu bari hano bariya mwabisikanye mwabonye basohoka. Namuvuye nta mafaranga namuciye, namubwiye yuko njyewe kandi iyo nkuvuye njyewe akenshi nguca umufuragiro, narangiza nkakubwira wamara gukira ukaza ukampigura. Naho kuvuga ngo indwara zo mvura, nkubwiye yuko mvura 80%. Iya murumva indwara avura zose, turabatumiye ko muzaze kwa muganga Byamungu. Nomero za telefone, nimero ya telefone yanjye ni 0782 33 88 15. Ni 0788 33 88 15. Muganga Byamungu niho wamusanga akakuvura indwara yose ufite igakira. Mbese muzehe mubaze ikibazo, mu bintu tuganiriye numvisha uvuga ngo Imana ibintu nk'ibyo, mbese hano hanze bakunze kuvuga ngo ni umupfumu cyangwa umurozi, mbese ibyo bintu bihuriza hehe? Imana benshi bakunze kubyita imyuka mibi. Imana numvishe wizera Imana mu byo tuganire, mbese ibyo bintu bihuriza he? Niyo mpano yawe n'ubwo buvuzi bwawe n'Imana. Ye murakoze. Iyi miti nkoresha ni ukuva kuri sogokuru na sogokuruza. Ikindi cya kabiri nakubwira, ububasha bwose umuntu abuhabwa n'Imana. Iyo ugiye kwiga kugira ngo uzamenye ubwenge mu ishuri, ububasha uba wabuhawe n'Imana, ntabwo uba wabuhawe na so na nyoko. N'iyi miti rero nkoresha ni iya sogokuru na sogokuruza bakoreshaga. Sogokuru yayiraze data, sogokuruza yayiraze data, yayiraze sogokuru, sogokuru ayiraga data, data nanjye arayindaga, nuko nkoresha iyo miti. Ikindi warumbajije, nibyo koko ibyo bavuga ngo ni imyuka mibi. Hari abavura bakoresheje imiti babesha, hari n'abavura bavuga ukuri. Njyewe ikimenyetso ni uko mvurira hano ku mugaragaro, abantu bakize nibo bagenda bakanzanira abandi. Ubwo rero urumva yaba ntavuraga umuntu ngo agende anzanire uwundi, ntabwo njyewe navuriye hano ku mugaragaro. Murakoze. Urakoze cyane. Uyu ni muganga Byamungu, turacyamubaza, turacyaganira nawe. None se ko hari abantu cyangwa habaye hari abantu, nibyo dutekereza hano hanze, nta muntu uravura ngo byange imiti umuha ntigire ikimufasha? Mu by'ukuri ndakubwiza ukuri, iyo nje nkakuvura ukananira cyangwa se nkabona indwara yawe ntayishoboye, njyewe nkohereza kwa muganga w'ikizungu, kwa dogiteri. Hariya ku bitaro baranzi, abantu benshi nk'indwara bajya bantumiraho nko kuvura. Urabona nk'igicuri mu bitaro iyo bakivuye bamara ibyumweru, amezi 16. Ariko njyewe ku bitaro iyo bampamagaye igicuri ndagenda nkakivura iminsi itatu yonyine gusa. Kandi umuti mvuza ntabwo sinawukubwira izina, ariko nshobora gufata urabona nk'agafuniko ka Primus ka byeri, ako niko ndengamo nkawumuhamo inshuro zingahe, inshuro 3, iminsi 3, akagenda agakira burundu. Ubwo kwa muganga bakoresha amezi 16. Mbese muze uriya muntu wibye, urawibye radio uje hano mu kanya, iyo bagusaba nkuriya mubyeyi wamaje se urumva nta kindi twamukorera? Ati reka ahubwo icyo nifuza kumenya nuko yambwira ukuntu yaba yarageze iwanjye, kuko banyiba buri munsi. Iyo azakubwira ati mwice ngiye bahora banyiba, mbese ushobora kubikora ibyo bintu? Mu mategeko rero nta muganga wica. Umuganga wica ntabwo bataniye n'umurozi. Njyewe ntabwo nica, icyo nkora ndavura. Noneho Nkakwereka n'umuntu wakwibye ku buryo amwariraho, ku buryo n'abandi babyumvishe, nk'uko hari abantu nabo nibo bagenda bantangira ubuhamya, nawe mu mudugudu, mu kagari, noneho nawe bikamutera ubwoba ntiyongere kwiba. Naho kwica ngewe nta muganga wica, muganga wica bari umurozi, bari mwicanyi. Ni ukuvuga ngo igihano ntanga ngitanga nkoresheje aya mazi ureba, kubera ko iyo umuntu ari kure bikaba ngombwa ko yahemutse kandi uwaje kunyivuza hakeneye ko muha igihano, biba ngombwa ko musutuma ifoto ye. Ifoto ye imaze kongeraho ndayikurura, namara kuyikurura bikaba ngombwa ko mushika. Iyo mushitse mushikira muri aya mazi muri kureba. Aya mazi rero ngira ngo mwabonyemo isura. Iyi sura iyo imaze kugaragara nibwo muha igihano. Igihano iyo maze kukimakura ntago uko mwabibonye ntago aba apfuye, ahubwo biba ngombwa ko ngiye mukoresha nk'igikoresho cya nyakamanza, akampa amakuru y'ibyo yakoraga n'uko yabikoraga n'ibyo yarakoze. Iyo maze kubimenya rero biba ngombwa ko imbaraga ze zose nzisenya yifashishaga. Iyo maze kuzisenya nibwo mbona gukurikirana wa mugwayi neza, cyangwa se nibwo mbona uko ikibazo yari afitanye na wa muntu nkirangiza, ku buryo n'undi munsi atashobora kongera kumwangiza. Ubu kuriya ngewe waba uri mu gihugu ni ifoto yawe unzanira y'uwo muntu waguhemukiye, ifoto y'uwo muntu waguhemukiye niyo nzanira, waba ukeka ko ari we ukurogera, noneho hari kuba ataranakurogeye wenda ngo ube umuzi, ariko ngewe nkakurura nkakubona muri aya mazi, nimwo nguhera igihano. Namara guheramo igihano nkabanza nkaguca, ubwo haramba umuciye imbaraga ze akoresha, akampa amakuru yose y'uburyo yabikozemo n'aho yaba aragiye. Cyane ko usanga bamwe baragiye kurogesha nyine ahantu hatandukanye, mu barangi, mu barega. Ubwo ibyo byose iyo maze kubimenya, menya uko njya gusenya za mbaraga yifashishije, nkabona uko nkurikirana uyu murwayi, cyangwa se ko wa muntu noneho muha igihano cya nyacyo. Cyane ko nshobora kumuha igihano kugeza igihe uwo yangirije amusaba imbabazi, cyangwa se uwo yari yararoze amanza gukira. Ni mw'ubwo buryo ngiye mbikoramo uko mubibonye, hariya mwari amazi nimwo ntangira igihano. Murabyumva mwese abantu mwumva ko abaganga bose ba kinyarwanda bica, ntago yica ngo ntawe yaba atandukaniye n'umurozi we. Icyo agufasha akwereka wa muntu akagusaba imbabazi, ibyawe ukabigezwaho. Mbese nk'abantu bo hanze, twebwe wenda turi mu Rwanda hano, bigenda bite? Umufasha mu buhe buryo kugira yivuze? Kuko twigeze kuganira mbere uratubwira ngo n'abo mu mahanga bakugeraho mu buhe buryo, nibwo dushaka kumenyesha abo bantu bo hanze. Ye murakoze. Ngira ngo ujya mwumva n'itangazo, sinzi niba mukunze gucuranga kuri radiyo hose, ntabwo batanywa amasa, ari mu Rwanda, ari no muri Kongo hose baranyamamaza. Naho ubundi ahantu hose igihe washakira hose mbahaye nomero, muzazihe n'abandi, umuntu wese uzaba unkeneye azambona. Azakubona umuntu wese uzaba ugukeneye mu buhe buryo. Iyi nimero yawe waduhaye cyangwa iyi twahaye abadukurikira, mbese iba kuri WhatsApp ku buryo umuntu agushaka yabasha kukwandikira. Hari abantu badashobora kuguhamagara nko hanze, nk'umuntu utuye muri Amerika biba ngombwa ko kwandikira kuri WhatsApp. Mbese ubona igihe cyo gusubiza abantu bawe, cyangwa ntabwo nimero yawe kuri WhatsApp? Cyane iyi nomero yanjye iba kuri WhatsApp. Umuntu wo hanze nshobora kumuvura atiriwe agera hano, atiriwe aza, apfa kunyohereza ifoto ye n'amazina ye, asigaye nkamuvurira kuri WhatsApp. Murabyumva abantu bacu, ahantu hose wamukenera uyu mubyeyi wamubona akagukoraho ikibazo ufite kigakemuka. Mwandikire kuri WhatsApp ye, nimero muracyayibuka ni yayindi, turaza no kongera kuyibasubiriramo, turanayishyiraho, mujye mumwandikira, mumukurikirane, mumusange ahari cyangwa abavure online. None muze noneho abantu badukurikiranye ni abantu benshi cyane, abantu benshi barenga uko ubitekereza baraza kudukurikirana, bari bwifuze kuvugisha. Mbese bano bantu ni ubuhe butumwa bagenera nyuma y'ikiganiro tugiranye? Ni ikihe kintu wumva wabasangiza nk'abantu bawe? Ye ubutumwa nabagenera bose ni bakurikize yino nomero yanjye. Igihe umuntu azajya abonye yino nomero yanjye ajye ayigenderaho, niyo adresse. Urakoze cyane. Noneho tuba twahabagereye ahangaha, turahabashimiye. Mujye muza kwa muganga abafashe ikibazo cyose waba ufite, waba ufite umwana urwaye igicuri, waba ufite urwaye igifu cyarakunaniye, mugereho bya Mungu agufashe utahe uri mutaraga. Noneho rero ikiganiro cyacu numva twagisubikira ngaha, tukazagaruka gusura uyu bya Mungu nyuma y'igihe runaka, ariko nizera ko turi kumwe nawe mu gihe tumukeneye, mu gihe hari abantu baje tuzi ko bizagenda neza. Ngewe ko nabibonye ku giti cyanjye ni ibintu bikora, kuko abantu baje kumushimira ndeba. Rero muze tuzifuza kongera kugaruka gukorana namwe. Ye, murakoze, ni karibu, ni karibu muzagaruke. Yeah, murakoze cyane. On the top turahabaye.